hello nani yacu mwicahello evrowani mwiriwe mu gihe imbana n'abakiri bato mba numva ntari gusaza igihe kinini cyane kimaze gushira nezerewe cyane no gutanga ubu butumwa muri kampi y'urubyiruko nubwo twiga ibintu byinshi cyane ariko n'ubudahari cyane ibindi byinshi turahita twamenya ariko iyo dusobanukiwe neza imibereho y'umutima w'umuntu tubasha kubaha ubuzima bw'umugisha cyane kurushaho ariko abantu benshi babayeho nabi cyane bitewe nuko batazi neza imikorere y'umutima w'umuntu ubundi ingo niza akakumbye gusenyuka ariko ingo nyinshi zisenyuka hari abana batakwiye kubana na ba mukase ndetse n'abagore b'abagabo babo ariko babana nabo bo ibyo bibazo byinshi cyane biteza agahinda kenshi mu mitima y'urubyiruko rwinshi munsi wa none ubwo hubakwaga inyubako yiswe impasiteti biridingi muri za Amerika igizwe n'amagorofa ijana n'abiri icyo gihe niyo yari igorofa rirerire cyane muri icyo gihe yubakwa ariko ntabwo bafite ibikoresho byiza cyane byubaka inzu zigezweho nini ariko naje gutanga gutangarwa ububatsi iyo inyubako mu mezi cumi na tatu kora ko nkatwe ubwo twubaka urusengero rwacu niyo twubaka gusa amagorofa abiri cyangwa atatu bitatu twara nk'umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri ariko sinubu tuba kubaka igorofa rirerire nk'iryongiryo mu mezi cumi na tatu gusa nagiye kureba amafoto kuri interinete naje gusanga barariraga ku nzu hejuru aho babubakaga naho barya amagare aho bajya bategereje ko inyubako ishobora kuzagwa igihe icyo ari cyo cyose kora ko bayubatse vuba cyane igihe kimwe indege yegeze kugonga iyo nyubako ariko n'ubundi iyi nyubako irakomeye isigaye ihagaze nibwo baje kumenya ko iyi nyubako yari ikomeye cyane sosiyete y'abanyamerika yatangijwe n'abapuritanze bizeraga imana byatumye batera imbere cyane mu gihe bageraga iterambere aho bakoreraga ahantu mu butayu hatari imibereho ariko batangiye gucukura batangiye gushima batangira kubaka insengero bubaka amashuri hari umuntu ugeze kwandika igitabo beje iminsi ipfa kubyandikaga igitabo yakise ngo cyise ko ari igitabo kijyanye n'imirire y'abana icyanditse muri iki gitabo avuga ngo buri uko umwana arize ugomba kumuha ibere ntugakunde umwana arira ujye uhita umwonsa ako kanya muri icyo gihe abizeraga imana tugaba kuba puritanizi ikoreho batangije leta zunze ubumwe za amerika bajyaga babaho mu buzima buri ku murongo cyane ibintu byabo byose byari biri kuri gahunda n'ubwo umwana yariraga ntabwo bashobora guhita bamwonsa gusa ngo bamuhe ibere ako kanya ntabwo bapfaga kubonsa gusa kubera ko barize babaga bafite igihe cyagenwe bagomba kubonserezaho nubwo umwana yarira nubwo byasa nk'ibibangamye bamurikiraga mu cyumba gusa kugeza igihe isaha ku igeze ariko baje gusoma icyo gitabo kigurishwa amakopi agera kuri miliyoni enye n'igice abagore muri leta zunze ubumwe Amerika benshi ntibabareze cyane kubera ko nta bantu bagiga bayoborwa no kwizera biyemeje gukurikira iyi nyigisho ya muganga batangiye kujya bonsa abana babo ubwo abana babo bariraga ubwo babahaga ibere icyo gihe umwana yagubwaga neza n'ubu umubyeyi akagubwa neza ariko abantu batangiye kwigaragambya bamagara icyo gitabo bavuga bati reka da ibintu tugomba kujya tubikora kubera ko abantu b'abanyamerika bakeneye kwiga uburyo bajya bategeka ibyifuzo byabo ariko abantu babayeho muri ibyo bihe abantu bavutse muri ibyo bihe ubushobozi bwo gutegeka ibyifuzo byabo bwari hasi cyane byatumye abenshi muri bo babatwa n'ibiyobyabwenge ndetse n'imikino y'urusimbi sinzi niba ari ukuri ariko bavuze ko umwanditsi cyo gitabo yaje kwicuza icyatumye cyandika nyuma ese mu gihe uruhinja rushonje ugomba kurwigisha gutegeka ibyifuzo byarwo cyangwa se ugomba gupfa kurwonsa gusa ngo ababyeyi ntibagomba gutuma abana babo ariko ibyo ntibyari ukuri icyo twakwiga cyose iyo tukize tugifite imyaka mike biba byoroshye cyane kwiga indemizamahanga uramutse uzize ku myaka icumi biba ari byiza ariko ushatse kwiga ururimi rw'amahanga kugira ikinyaka makumyabiri mirongo itatu biba biba bigoye ntabwo ibyo ari byo kwiga indimi gusa no kwiga ubushobozi bwo kwitegeka nabyo ni iby'ingenzi cyane cyane iyo byize guhera ku myaka mike iyo bize kwitegeka bahereye ku myaka mike babasha gutegeka ibyifuzo byabo cyane cyane ibyifuzo byo gukina urusimbi ku biyobyabwenge ndetse n'ubundi bugizi bwa nabi ibintu nk'ibyo bibasha kubisohokamo mu buryo bworoshye baba bafite ubushobozi bwinshi bwo kubisohokamo bafite umukobwa umwe n'umuhungu umwe kandi abana bagenda bakunda nifuje ko bazakura bakavamo abantu bakomeye guhera ku myaka mike nashatse kubigisha ubushobozi bwo kwitegeka icyoboje ni uko kugeza ubwo umwana wagira ngo amashuri yisumbuye twari dukenye cyane twari dukenye cyane ku buryo no kubona ibyo kurya byagwa bitugoye sitashoboye kubafata neza ariko ni hahandi nasanze ari ingenzi cyane ko nabigisha uburyo bwo kwitegeka umuhungu wanjye kenshi njyaga mbwira ati ndahita ndushaka bombo ni koko abana bakunda za bombo na za ayisikrimu najyaga njya kuhagurira za ayisikrimu na za bombo nabona bishimye n'inyungu nkumva biranshimishije ariko naje kubitekerezaho kuva bakiri bato ubu ngubu barimo kwisabira gusa ayisikirimu ndetse na bombo ntibageze imyaka cumi n'itanu cyangwa se cumi n'itandatu bazatangira gusaba igare cyangwa se za baro nibakura bazatangira gusaba imodoka kubera ko muri ibyo bihe imibereho yacu yari itugoye cyane turabakeye abakene sinashobora kubaha ibyo bifuzaga byose ariko naje gutekereza ko ari ingenzi cyane ko umuntu yabigisha uburyo bwo kwitegeka kubera ko ntibari bakwiye gukora ibyo ibishakiye gusa naje kubibaza ntese ubwo nkwe gukora iki rero ibyo naje kubitekerezaho igihe kimwe baza kunsaba ngo data rwose ngurira ayisikirimu nuko ndabagurira ubwo umwana wangegezaga imyaka umunani natekereje ko ari ingenzi cyane ko mbigisha ubushobozi bwo kwitegeka mugihe asabye ati data rwose ndashaka ayisikirimu ehe urashaka ayisikirimu nti yego data aha rero ndasenye kugurira uyu munsi ntihare rwose papa rwose ndakubwiye ngo oya atari rwose papa ndakubwiye ngo oya ntakubwiye ni oya ariko se papa ntufite amafaranga nti ndayafite ariko ntayungurira bagakomeza gusaba ntibigusobanurire muri iyi si nta muntu ubasha gukora ibyo yifuza gukora byose ushobora kuba wifuza ikintu ariko ukwiye kwiga uburyo ku itegeka rwose papa kwinjyinze ati rwose isura ku bwego aho ya namubwiramukankamira akavuga ati saba ntacyo ubuzengurura ubutaha nawe we amafaranga yo kubagurira esikirini ndetse na bombo ariko mu gihe bashatse kwikorera ibyo bishakiye byose mu gihe bitagenze neza nkuko babishakaga barababara cyane bagakomereka bakaba naje kubasobanurira rero nti naho waba umukuru w'igihugu burya ntago wabasha gukora ibintu byose ushaka rimwe na rimwe uba ugomba gucuruza ibyifuzo byawe ugaheba ibyo ushaka nubwo nta bindi bintu nzi gukora ariko natangiye kubigisha uburyo bwo kwitegeka gusa aba bombo ndetse na ayisikirimu kuyibagura nubusa ntacyo bivuze ntibise bintu bihenze ariko nko mu bintu icumi basabaga nabahaga nka bitandatu gusa cyangwa se birindwi ibindi bitatu cyangwa se bine nka bibima ku bushake nubwo nabwo ufite ubushobozi bwo kubigura rero ubwo ubamenyega ko bidashoboka ko babirya kuri kuri iyo nshuro bigaga uburyo bwo gucubya ibyifuzo byabo ubushobozi bwo kwitegeka rero naje kuba umwigisha wayamasomo y'imibereho y'umutima w'umuntu mu isi yose nabonye urubyiruko rwinshi cyane ruba rubabaye bitewe nuko rudafite ubushobozi bwo kwitegeka igihe kimwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu mujyi wa muri umuvandimwe w'umugore wa pasitiri mu itururi rya elena remuzi neza yiyumbukiye muri leta zunze ubumwe za amerika nuko arashaka byerayo n'umwana ariko icyo yabasha ni uko nyuma yaje gutana n'ubu bashakanye yarize cyane ajya kwiga ibijyanye n'ibaruramari akora akazi k'ibaruramari muri leta zunze ubumwe za amerika yajya yakorera ibigo bikomeye cyane ndetse akinjiza amafaranga menshi agura imodoka nziza atangira kubaho ubuzima bwiza yareba umwana we n'umutima we wose ariko ubu tuntu nta mwana wundi yareregeza mbere nta n'ubumenyi bwinshi afite ku bijyanye n'imirire y'abana icyo ugitangiye gufata umwana we neza cyane n'igihe ajyaga ajya kugura pome yayitegamo pome nziza kurenza izindi zose agurira umwana we yibwira ko aribwo buryo bwo kurera neza umwana we gusa icyobo abashinuka umwana wageje imyaka cumi n'itanu cumi n'itandatu yatangiye kumwe ibiyobyabwenge umusungabonye umuhungu wagenda n'imbunda mu mufuka we Nuko ukongera agira ubwoba bwinshi cyane kubera ko si we imbunda? igihe cyose atekereza ko umwana we azataha bwije yajyaga yibaza uburyo azaba arimo kurasana n'abandi umunsi umwamangaro umuhungu aramubwira ati muhungu wanjye nkunda ese koko ntiwareka kubaho gutyo ubu buzima nk'ubwo ni wowe byose kuri jye ati igihe cyinshi nashatse kwiyahura atareko niba watumye ntiyahura ese koko ntiwareka kubaho gutyo ni ukumuhungu aramubwira ati ati numara rwose ntukambwire ibyo sida ikubaho gutyo kubera ko mbyifuza ntange mbasha kwiyahura n'inshuro zirenga icumi ku munsi ko simbaho nkuko mbishaka noneko ukiri kumbwira ibyo bintu urashaka niyahura icyo gihe ntiwakomeza kuganira ukundi ubwo nagega mu mujyi wa enye yaje konsura inshuro eshatu zose nta buryo nayo ufite nafashe umuhungu we ku nshuro gatatu ubwo kunsura naje kumusaba nti uzemera ko ntwari umuhungu wawe mu mujyi gushya koreya nicyo gihe nagufasha avuga ati wowe rwose nta kibazo gusa uzamujyane mujyane nuko nsi uyu muri koreya asubira nayo nawe yari umuntu muremure ufite igihagararo hari umuhungu mwiza ariko umutima we wabagaho mu kavuyo icyo ugenda naje kugira umukoro bwa mbere mu buzima bwanjye bwange ko nakunge gufasha umuhungu we ntibyoroshye kubona ibyo bwenge muri koreya ni nk'aho rwose bitanashoboka yagendaga yambaye ipantaro y'umunsi y'ikibuno sinigeze mubuza kwambara amapantaro nk'ayo igihe kimwe naje kumubwira uburyo umutima w'umuntu uteye ndatangiye kumubwira uburyo imitima yacu yajya ku murongo nkenerwa kuri bibiriya amarana nanjye ameze nkatatu uko arahinduka cyane umunsi umwe se yaje kumpamagara ati se madamu ushobora kuza kureba umuhungu wanjye nuko nzakumbwira umuhungu wari hano muri koreya ese ushobora kwemera akabonana nawe nuko araza nuko umuhungu we abwira ati amubwira nijwi rituje cyane ati data ese urishimye ndishimye cyane ati data ndifuza ko nawe ukwizera yesu nuko se atangira kurira ararira cyane rwose arahogora aravuga ati pasire umuhungu wange ahindutse rwose Nuko nukorere rukajya hanze ajya kuri banki abikuza amafaranga ama ibahasha yuzuye amafaranga ati pasire rwose n'ibyo nshoboye kubona ndagushimiye cyane iseri yishimiye cyane kuba uwo yarahindutse nyuma amezi atandatu nyuma yaho uwo mwana yaje gusubira muri leta zunze ubumwe za amerika aho nyina yabaga inshuti ze nazo zari ziri muri re zose zaratangaye atasubwira ushatse kuva kutazongera gufata ibiyobyabwenge."” bwengeze atareka reka ibyo urikinira ngo wareka ibiyobyabwenge reka reka ntibiyishoboka ati ngiye nsinga gufata ibiyobyabwenge ukundi ati uyu minsi rwose yarashize batekereje ko ari iby'igihe gito gusa ntibizeraga ko uya ibiyobyabwenge burundu sinzi igihe yamaze ariko ku mvu ntagifata ibiyobyabwenge ukundi ukwezi kumwe korashize ameza abiri arashize ntiyongere kumuha ibiyobyabwenge ukundi inshuti ze zaratangaye cyane ni ukumwakumu urashira umwaka wakurikiyeho mu gihe cy'ibiruhuko inshuti ze makumyabiri n'umunani mu mwaka zaraje ni haraje nanjye mu itorero ryanjye nge aba banyeshuri makumyabiri n'umunani baje mu itorero tumarana ukwezi kose sinigeze mbabuza kunywebya bwenge cyangwa se gukina imikino ya mudasobwa y'urusimbi ndatekereje uburyo nabashimisha mbyuka mu gitondo cya kare nkabaganiriza nkabigisha n'ibyo bibiriya tukajya tukajya mu gice ku nkombe y'uburasirazuba cyangwa se inkombe y'umurengerazuba tukajya mu butembere kora ku muririro z'amerika kubona ibiyobyabwenge ntibyaga bibagoye icyo gihe baraje turabana ukwezi kumwe gusa ni ukubasubira iwabo muri amerika gusa igitangaje nuko ibyo bintu barabikunze cyane bakimara gutaha abenshi mu babyeyi babo bajyaga ba telefone bakamamagara si bose ariko abenshi muri bo bagiye bamamagara baturiye rwose pasiparume umuhungu wanjye ntameze nk'umuhungu wanjye n'abisanzwe nzi ndagushimiye cyane mu mwaka wakurikiyeho abantu mirongo itanu n'icyenda baraje mu bihumbi bibiri na rimwe ikigemura umwaka rero si urubyiruko ruturutse muri amerika gusa n'uruturutse mu bindi bihugu bitandukanye baraje bihuza n'urubyiruko rwo muri koreya icyo gihe duhuza urubyiruko rurenga magana atanu ku nshuro ya mbere dutegura kampu mu izina rya iyF Iki gihe kampu yaciye amazi ukwezi kumwe abayoboke baca barabikunze cyane urwo rubyiruko bari beza cyane kandi barimo guhinduka cyane Birumvikana ko si bose bahindutse ariko mu gihe bagendanaga gahunda twateguye barazishimiye cyane bize kuganira bize gusabana bize isi y'umutima ukundi ko mu bihumbi bibiri na rimwe twashinze umuryango twita ayiwayi efu ukundi ko umuryango wacu waje kuba umuryango mpuzamahanga muri icyo gihe mu gihe dukora imishinga mayine edikesheni hari ibihugu byinshi cyane nabyo byifuza kuyikora abakozi ba leta b'igihugu cya code d'ivoire baraje kugira ngo nabo bahabwe amahugurwa baje no umwaka ushize

kaminuza yitwa copa beli University mu gihugu cya zambia umuyobozi mukuru wa kaminuza dusabye gutanga iryo somo nk'ari mu masomo yemewe muri kaminuza yabo ku rungu mu bihugu byinshi cyane ku isi bishishikajwe cyane n'aya mahugurwa mendi edikesheni kandi arimo kudusaba kujya kubigisha urubyiruko rwinshi ntabwo rufite ubushobozi bwo kwitegeka ariko tubigishije uburyo bakitegeka bakiri bato nk'urugero mu gihugu cya koreya iyo ubigishije amahugurwa meyide edikesheni birabafasha cyane kubera yuko ni abantu babasha kwikorera ibyo ubishakiye gusa mu gihe turimo kubigisha amasomo nk'aya ngaya urubyiruko rwinshi cyane rurahinduka mu buzima bwarwo. rwo nizere neza ko urubyiruko rwacu ruzayobora abo mu kiragantoki uzakurikiraho kubera ko muri abifite ubwigisha uko basabana n'abandi uko batekerezaho uko bagira ubushobozi bwo kwifata ndetse no gucubya ibyifuzo byabo mu gihe ufite ubushobozi bw'ibintu bitatu ubushobozi bwo gusabana n'abandi gutekereza byimbitse ndetse no gucubyira ari ryawe icyo gihe rwose wenda umuntu mushyashya wahindutse igihe kimwe nagiye muri gereza hano cyitwa jojo nuko nkura n'umugororwa umwe uwo mugororwa wayireye umugabo we ndetse n'agakobwa ke gato k'uruhinja k'ameza ane icyo gihe rero yarimo gusoza igihe nukire yafungiye muri gereza yitegurwa kurekurwa ariko mbere ko yarekurwa muri gereza twaganiriye nk'amasaha abiri twahuriye muri gereza ya genju mu cyumba kimwe birumvikana ku kige nta cyuma yari afite ubwo n'uvuga ko yishe umugabo we n'uruhinja rwe rw'ameza ane natangiye gutiyengira ubwoba icyongera areze cyane arimo kumbarira inkuru z'ukuntu yisha umugabo we ndetse n'agakobwa ke k'ameza ane yari inkuru rwose babaje cyane kuyumva. ubwo yashakaga yaje kubyara umukobwa amaze kubyara umukobwa yamaze iminsi runaka mu bitaro nuko asubira mu rugo ari kumwe n'umukobwa we we ndetse n'umugabo we n'abakobwa batatu bose babanaga mu nzu imwe mu gitondo mu gihe umugabo yageze ku kazi kubara kuyashaka kugira ngo akire ave ku kiriri yifuzaga kuryama akaruhuka we yirambikaga yaje gukanguka saa tatu za mu gitondo ni uko bafatibasi bashyiramo amazi atangira koza umwana we ni uko umwana amutwikiriza isume nini amurambika ku buriri buriya abagore bose ni bamwe iyo umugore abyeye umwana icyo gihe izina rye rirahinduka akitwa umubyeyi bose bari abagore ariko hari itandukanye hagati y'umugore usanzwe ndetse n'umubyeyi umubyeyi aba agomba gusama inda mu gihe cy’amezi icyenda kandi agacamo akababaro kenshi cyane mu gihe ari kubyara iyo umugore ahendutse umubyeyi baba bafite urukundo rwinshi cyane bagirira abana babo baba bafite n'amashereka mbere yo kubyara nta mashereka baba bafite iyo babyaye nicyo gihe bagira amashereka bakabasha konsa usanga banafite n'umutima wo kuba banakwitangira n'abana babo baramutse ibanga abana babo ntibibabakorera ibyo byose ariko nk'ababyeyi usanga bafitiye abana babo urukundo ruhebuje cyane bashobora kwemera abakitanga bagatanga ibintu byose ku bw'abana babo uwo mubyeyi amaze kuhagira umwana we yamuzingiye mu isume nuko amurambika ku buriri yari umwana mwiza cyane w'igikundiro ntiyashoboye kwifata ngo yihanganire urukundo yaramufitiye yajyaga amusoma ku itama akamuhobera yaramukundaga cyane ntihaze icyo yakora ntekereza ko n'ahangaha harimo ababyeyi ese iyo ujyaye umwana nawe ibyo ni byo wiyumvamo ibyo byumva arafite muri we ntiherereregeze na rimwe imbere yumvaga afite n'umutima wo kuba yanapfira umwana we yajya agafata umwana we agahora amusoma ku itama akamuhindukiza akamuhobera yari yishimye cyane yishimye kandi anezerewe ariko muri ako kanya hari ikintu kidasanzwe cyaje kubaho mu buryo butunguranye hari igitekerezo cyamujemo mbese uyu mwana wange ko ari mwiza cyane umuntu naza kumwica ku kunzi ya ibyo ntashinge byari bifite ese ninde uzaza kwica umwana mwiza nk'uwo ng'uwo nubwo ntashinge byari bifite ariko igitekerezo nk'icyo cyaje muri we nuko uratinya agira ubwoba atangira gukinga kinga inzugi zose nuko ahamagara ushinzwe umutekano muri iyo nyubako ndetse hari umuntu uje ku nzu yacu atekereka nta muntu uje ati ntwemere kugira umuntu wese kwinjira sibyo yibwiye ko hari umuntu uzaza agatera umwana ibyuma bye akamwica nukwihita hamagara umugabo uramubwira ati rwose mukundwa afite ubwoba bwinshi y'umusitari kare Nuko nukubwira ati seko ari mu nzu yacu udatinye iki ahari umutima wawe wagize intege nke nyuma yo kubyara ariko ntugire ikibazo umugabo yatekereje ko hari ikintu kiri aho ngaho gisanzwe ariko uyu mugore akomeje kwiyivamo ko ari umuntu uzaza ngo agateragura ibyuma umwana we akamwica naho n'abantu benshi cyane bagerageje kwiyahura abantu bashaka kwiyahura igituma birangira biyahuriye bagira igitekerezo cyo kwiyahura kubera ko uba wayobowe n'imyuka mibi itagaragara n'amaso ibyo rero ngembe bisobanurira abantu kwica umwana w'uruhinja nta shingiro ubifite ariko kuko byera ibijyanye n'uruhinja rwe ntabwo ashobora kureka icyo gitekerezo ngo icyo gitekerezo cyakomeza kumuzamukira ngo umuntu azahica umwana wawe ngo uzabigeze gute icyo gihe ntabwo ashobora kukuma mu rugo ese afata umwana we ako kanya afite ajya ahitwa degu ubwo atahaga iwabo umusaza we yaratangaye atese warasaze uzanye niba umwana w'uruhinja asubirayo vuba vuba ako kanya asubira iwabo asubira ahitwa jenju yatangiye kwiyumvamo ko agiye gupfa rwose vuba agira ubwoba bwinshi cyane n'ubu ngubu hari abantu benshi cyane usanga bicwa n'ubwoba nk'ubu maze kuvuga umupasiteri n'aho uhuye n'abantu benshi cyane mu mitima yabo nuko ntangira kubigisha mu buryo burambuye uwo mugore amaze ukwezi kose n'amezi abiri ameze atyo. mu gihe yiciye akagerageza gukaba akumva ko umwana we igihari ni ukwashyira amezi abiri atatu kuko uyu mugore atashoboraga kuryama neza yiribwira ati ninkomeza kuba gutya nzapfa ibi ntibikomeza gutya nkagera gupfa n'impa bizagenda bite yibwe yuko vuba ahangaha zapfa amaze kubyera agize intege nke ariko nta n'uburwayi yari afite nta mpamvu ko yo gutekereza ko yagiye gupfa nta n'umuntu yari afite nyamakimbirane ku buryo yaje kumwishyura umwana ariko ibitekerezo nk'ibyo bidasanzwe byatangiye kumushorera abantu benshi usanga bayobowe n'imyuka mibi baryo umunsi mwese gutekereza ite rwose ubu ngubu ngiye gupfa vuba aha icyo gitekerezo kirushaho kuba kinini cyane mu mutima we aza gutekereza ati n'ubundi bizarangira mpuye gutya nta mpamvu yari afite yo kuba yapfa akomeye cyane nubwo rimwe na rimwe yajyaga ngira agahinda ariko nta mpamvu yari afite yo kuba yapfa akomeza kugira ngo rwose ubu ngiye gupfa ngiye gupfa nuko leta itekereza tubere n'imfa umugabo wanjye azajya gushaka undi mugore wundi icyo gitekerezo kimara kumuzamu atangiye kwanga umugabo we cyane turamugabo w'igicucu atuwe n'imfa azajya adashaka undi mugore kandi yari amwiraga ngo arahunda cyane nta mpamvu yashobora kumutera urupfu ariko muri yo akomeza kwishyiramo ko azapfa yabanje kugira igitekerezo cy'uko umuntu uzaza kwica umwana we ariko nyamaze kugira ikindi kimubwira ngo ngiye kuzapfa Ati n'imfa umugabo wanjye azajya undi mugore uwo mugore naza azajya atoteza umwana wanjye n'uyu munsi abantu benshi batekereza batyo n'ubwo adashobora kubivuga usanga n'abantu benshi bashorerwa n'ibyo bitekerezo nk'ibyo bidafite inshingiro bamwe birangira biyahuye kubera ko bakurikiye ibyo bitekerezo abatutsi ntikeneye kubaho ngende nshaka kwiyahura Nahuye n'abantu benshi bananiwe kwiyahura ariko batangaga ubuhamya baryo igihe kimwe umugore aje kubwira umwana we ati mwana wanjye rwose mbabarire kubera ko nimba ese uriya mugore w'umugezi we nabuzaza muri uru rugo azagufata ate aha kugira ngo uriya mugore azagutoteze byaba byiza n'awipfiriye aha kugira ngo uwo mugore mukaso azaze agutesha umutwe agutoteze byaba byiza nk'uyiciye mbere y'uko mfa rero njye kubanza nkwiyicire. iyi nkuru mbabwira ni mpamune byabayeho nawe aje n'uyu mugore rero ni musobanurira ibijyanye n'imibereho y'umutima w'umuntu icyo gihe byarangije umugabo we umugabo we yari atashye yamuteguye ibyuma ni yica n'umwana we agerageza kwikiwe imitsi ku kiganza nawe kugira ngo apfe ariko ntiyabasha gupfa ariko arafungwa amara imyaka icumi muri gereza ya juju mbere yuko ariko urwa rero naje guhura nawe nuko tuvugana mu gihe cya masaha nk'abiri ndamwemerera uwo mubyeyi uramenye ntuzongere gukurikira ibitekerezo bye byose ukundi ndubimwe na nimwe na ibitekerezo bipfa kwizana mu mutima wawe gutyo gusa ariko ibi itubwira ko imyuka mibi yariduha ibitekerezo nk'ibyo abantu benshi cyane benda kwiyahura barabikora kubera ko n’iyo myuka mibi rero aho kugira ngo ushorewe n'icyo gitekerezo ugikurikire byaba byiza uvuganye n'umugabo wawe cyangwa se n'inshuti zawe hafi bazakubwira bati rwose ibyo byigutera ubwoba ni ubusa n'induza yaza akicara uwinja rwacu ibyo ntashigire ubifite umugabo we yaza kubimenya yereka atyo ariko mu gihe bitekerezaga gusa akabyihererana ikintu icyo aricyo cyaje kuvamo ubu yaje gushakana n'undi mugabo wundi wabaye ubuzima bw'umunezero bimwe na bimwe mu bitekerezo nk'ibyo bigerageza kugaruka bikamuyobora umwijima ariko burya mu bitekerezo biva mu mitima yacu ibyo bitekerezo byose si uko biva muri twe ahubwo ni mu myukamibu iduha ibitekerezo nk'ibyo ndashobora kubona abantu benshi cyane bagerageje kwiyahura nanabujije abantu benshi cyane bari bapanze kwiyahura ndababuza hari abantu benshi cyane bayoborwaga n'imyukamibu muri icyo gihe abantu benshi n'uyu munsi wa none baracyavuga ibyo ati yanshi yacu rwose ntiyagombaga kuziyahura ariko byarangiye yahuye nta bibazo rero afite nta mpunyu igira afite rwose si imbyu impamvu iyo uyahuye igihe kinini ibyo bibayeho bibaho bitewe n'iyo myuka mibi rero mu gihe tuba mu buzima bwacu dukwiye kwiga ibijyanye n'imikorere y'umutima nk'umu pasiteri arashoboye kwiga ibijyanye n'imibereho y'umutima w'umuntu muri bibiriya nafashije abantu benshi cyane bari barashorewe n'imyuka mibi nafashije abantu benshi cyane bapangaga kuziyahura n’abantu benshi babanaga n'imyumvire ipfuye nashoboye kuba bibamo imyumvire myiza mu bisanzwe muri af dukunze kuganira ku bintu bitatu by'ibanze ikintu cya mbere ni ubushobozi bwo gutekereza cyane mu gihe uhuye n'ibibazo aho kugerageza guhatana na byo gusa umuntu ashoboye gutekereza byimbitse ashobora kubona ibisubizo ashobora kubona umuti wabyo rero dukeneye ubushobozi bwo gutekereza byimbitse ikintu cya kabiri dukeneye no kugira ubushobozi bwo kugenga ibitekerezo byacu ahagupfa gukurikira ibitekerezo byacu byose nkuko nigeze kubivuga kare nafashe abana bagiye kwiga ubushobozi bwo kwitegeka bagifite imyaka itandatu cyangwa se irindwi bitewe nuko abana bagenda bahe uburere bumeze bityo iyo mabwiye nicyo kintu kireka kandi ntakireka ubwajyaga amashuri yisumbuye igiye kwiga muri leta zunze ubumwe za amerika muri Leta umuretasuzumwe za amerika ufite imyaka cumi n'umunani uba wemerewe gutunga perimi yo gutwara ikinyabiziga abenshi mu nshuti zibaga bafite imodoka zabo bwite kandi ababyeyi babo bajyaga kugura imodoka nziza icyo gihe naje kubaririza

abanyeshuri biganaga bajyaga bajyayo kuwa gatanu n'umugoroba guhera kuwa gatanu n'umugoroba bakanyerera ku rubura bakazagaruka ku mbere umuhungu ntiyashoboraga kujyayo kora kujyaga mu ishuri muri leta zunze ubumwe za amerika yabaga mu itorero yabaga na pasiparume mu itorero ryaho kora kujyaga mu itorero akaryama mu itorero aho ntiyagomba gukorera imirimo yo mu itorero aho ntiyagomba gukorera imirimo y'amasomo yo kwigisha abana ku cyumweru ku mbere mu gihe abana bagarutse ku ishuri bakatera inkuru z'ukuntu bagiye kunyerera kurubura ariko umuhungu wanjye ntiyabashaga kujyayo yari afite ubushobozi bwo gucubya umutima we kuko yabyigishijwe akiri muto kubera ko aho mu itorero yabagaho ku buntu na yagombaga kwitanga akora imirimo itandukanye agafasha imirimo itandukanye yo muri iryo torero n'umuryango wa pasere ku cyumwera agomba kujya mu materaniro rimwe na rimwe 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 inshuti zize bagazagiye kunyerera kurubura mu gihe zabyishimiraga zikabikunda cyane zasibiraga no kuwa mbere zikabikomeza ugasanga baje ku ishuri ku kabiri ikindi gihe bagasibira kuwa mbere no kuwa kabiri ugasanga baje ku ishuri ku gatatu bitewe nuko abari mu leta zunze ubumwe za amerika baba bagomba kugira inama gusa abanyeshuri ntabwo bagomba kubategeka ngo ugomba kuza ku ishuri ugomba kuza ku ishuri bagomba kubibasaba bakaza babishatse cyangwa batabishatse amakosa yose bakora umwarimu ntago agomba kubahana ahubwo agomba kubagira inama gusa ubwo yasuhuzaga amashuri yisumbuye inshuti ze zose zaratsinzwe ikizamini cya leta ntubise yuko abana abanyayakore bajya kwiga muri leta zunze ubumwe za amerika mirongo ine ku ijana nibo basoza amasomo gusa abanyeshuri benshi bagiye kwigayo kubera ko irabaye umudendezo wuzuye abenshi bahitamo kwigira mu biyobyabwenge bakigira mu rusimbi bakigira mu bikorwa bitari byiza ariko uburyo umwana iyo yize ubushobozi bwo kwitegeka guhera ku myaka mike tuba tuba dushaka kwigisha uburyo bwo kwitegeka abanyeshuri bacomeye ayiwayi efu ni bwo gutekereza cyane kuko ntabwo umuhungu wanjye abayeho mu buzima bwe yumvira imana kandi nanjye anyubaha umwuzukuru wanjye yahawe igihembo na perezida turampu umwaka ushize naje kumuzanira gute waje guhabwa igihembo na perezida turampu ni uku mwuzukuru wanjye arambwira ati ati data akora ibintu byose isoko ukora mubwiye ati ntirigire abwira isoko ukora ingoheya nanjye rero ibyo ntibyinegishijwe na data mbigenza neza nawe nkuko abikora ati umusaza wanjye we ntago afite ubwenge bwinshi ntabwo yize cyane seramubwiye ati rero umuhungu wanjye n'ibigo bishyizeho umwete uzabona ibihembo by'umunyeshuri mwiza nubisire ko umukobwa wanjye yaje kwerekana umwanya wa mbere ku ishuri ryabo arindacyo cyamwohesheje igihembo yahawe na perezida turampu ibyo ndabyishimiye cyane yampaye mpayi yanzaniye rero seritifika ye ni ukundayifoto yahuramo amakopi mirongo itatu ndashatse guha ayo makopi abantu bose nzi ntekereza ko ni nyabaha bazatekereza ko ndimo kwiratira umwuzukuru wanjye ni uko ndayabika sinayabaha abana batekerejwe rero kwitegeka bakiri bato usanga babaho ko bishakiye bagasuzugura ababyeyi babo bagasuzugura se gasuzugura nyina ariko iyo bigishijwe imyumvire yo kuva bakiri bato bakiga gutekereza neza bakiga gusabana n'abandi no gucubya ibyifuzo byabo neza neza ko babasha kubaho ubuzima bw'umugisha ubwo twashingaga uyu muryango wa ayiayifu mu bihumbi bibiri na rimwe abenshi mu rubyiruko rwacu uyu munsi bagiye mu kazi mbere bakora mu mirimo itandukanye hirya no hino igihe kimwe naje guhura n'umuyobozi ushinzwe umutekano ku biro by'umukuru w'igihugu umwe mu rubyiruko rwacu akora nk'ushinzwe umutekano ku biro by'umukuru w'igihugu mu gihugu cyakorera undi musore rero w'urubyiruko rwacu twatoje rero mu gisirikare ariko icyo gihe afande aza kumuzamura cyane bitewe n'uko yasanze afite gahunda rwose atandukanye n'abandi bose urubyiruko ruje tukabatoza bagahindura imyumvire yabo basha kubona uburyo baha ubuzima bw'umugisha no kuri inshuro binyuze muri kampani nge kumwakwiga imibereho y'umutima w'umuntu ntizakomwazabahe ubuzima bw'umugisha ubuzima bw'umunezero muri uyu mwaka leta z'ibihugu byinshi cyane zadusabye gutanga aya mahugurwa ya mayin edikesheni mu bihugu byabo mu gihugu cya kenya no ku mugabane w'afurika aho turimo gutegura aya mahugurwa ya mayin edikesheni twagomba gutangira umwaka ushize ariko bitewe n'icyorezo cya covid cumi n'icyenda biratinda urubyiruko rwose rwahuguriwe muri ayiwayi efu ntizere ko bazahinduka abantu bakomeye cyane ntirijye ko mwashyigikira ayiwayi efu nzere ko imigisha y’Imana yazatembera mu ngo zanyu urugero nko gutanga amahugurwa mani edikesheni mu bihugu by'amahanga mbabwira ko nabyigiye muri bibiliya mu minsi yashinze indatanzwe amahugurwa nkaya ngaya ku bashinzwe uburezi mu magereza yo mu gihugu cya boliviya bose barabyumvise baravuze ati rwose uburezi burakenewe cyane turabwishimiye mu gihe kovide zaba icogoye dushaka kuzatanga amahugurwa mu bihugu byose byo ku isi twatangiye no gutanga amahugurwa mahugurwa nk'aya ngaya mu magereza ni abacungagereza batangiye kubwira abagororwa ngo abazijya bakurikira amahugurwa mahugurwa bagabanyirizwa ibihano nk'uwo magereza wo mu gihugu cya Kenya batangiye gukurikirana aya mahugurwa yacu kandi bari guhinduka cyane mu gihe murimo kwitabira iyi yacu kuri inshuro nirigihe ko mwakwigiramo ibi bya mayidi edikesheni nirige ko wowe n'abana bawe ndetse gukomokaho mwese ibi mwabyiga nirige ko mwabaho ubuzima mudashorerwa n'ingorane ndetse no makuba nge gusoreza ngaha, nezere neza ko muzagira ibihe byiza binyuze muri kamp yacu nzajya nkomeza kubaganirira kuri bibi bya mayindi edikesheni kandi ntashidikanya ko bizahindukira umugisha umuryango wanyu wose murakoze cyane ndabashimye reka dusoreze hano